ndabasuhuje kandi yemwe nanone mbahaye n'ikaze mbahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro byacu n'ibiganiro bikomeye cyane n'amakuru akomeye cyane mu byukuri reka nkubwire ko tugiye kugaruka ku makuru akomeye atugezeho muri aka kanya aho rero perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo perezida Antoine Felix Tshisekedi Chilombo amuburakari bwinshi ndetse n'umujinya mwinshi nyuma y'ibitero by'amabombe byibasiye umujyi wa Goma ariko nanone bikibasira inkambi ya hariya mugunga hitwa Rushoga reka nkubwire ko rero mu kuri Antoine Felix Tshisekedi Chilombo amuburakari bwinshi amaze gutangaza ijambo rikomeye cyane ni ijambo rikomeye rikangaranyije benshi ngira ngo murabizi ko akenshi twakunze kubabwira yuko ku mpande za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri rusange ibi bisasu byaguye muri ya nkambi bigahitana ubuzima bw'abasivile babyegetse ku mutwe w'inyeshyamba M23 ariko nanone ku rundi ruhande inyeshyamba za M23 nazo binyuze ku buyobozi bwazo nazo azitangaza ko ibihubwo byakozwe n'ingabo za leta Kongo FARDC nyuma yo kunanirwa kuhashya ndetse no kwirukankana M23 bakomeje kwitana ba mwana rero ibintu biranga biradogera ibintu birushaho kugenda biba bibi kugeza muri aka kanya rero Antoine Felix Tshisekedi Chilombo akaba amaze gutangaza ko mu by'ukuri agiye gukora ibintu bidasanzwe kugira ngo abanze agire gutya rero ngo yikize M23 mu bintu bidasanzwe nubwo atigeze atangaza ibyo aribyo yavuze ko ari butange igishoboka cyose ku kiguzi cyari cyo cyose ariko izi nyeshyamba za M23 akazikura kuri ubu butaka ndetse kandi yavuze ko agiye gukora ibintu bidasanzwe by'umwihariko abirimo guhacya nyine izi nyeshyamba za M23 mu bundi buryo cyangwa se akoresheje izindi mbaraga zitandukanye n'izo abari bamaze igihe bakoresha birumvikana ko rero ni jambo yavuganye uburakari bukomeye cyane ni jambo ryateranije abantu benshi igitaraganya abarimo abayobozi ndetse n'itangazamakuru ni jambo navuga ko ari jambo rititije benshi angira ngo birimo biragenda bisakara hirya no hino nyuma yuko uyu mutegetsi atangaje ko rero agiye kuba yakora ibintu bikomeye cyane by'umwihariko byo kwikiza umwanzi ndetse yemwe akaba yanavuze ko nibiba ngombwa rero araza kuba agenda atangaza by'umwihariko ibintu bidasanzwe agiye kuba yakorera inyeshyamba M23 ngira ngo birumvikana ko rero imirwano ya M23 uko bukeye nuko bwije irushaho kugenda ifata indi nera irarushaho kugenda ifata indi sura muri rusange ariko nanone mbanze nkubwire ko inyeshyamba za M23 nazo zikomeje kuba zigenda zivuga ziti nyamuneka Antoine Felix Tshisekedi Chilombo anugira gutya rwose ugakomeza kugumisha ingabo mu mujyi wa Goma ibyago biragumiza kwiyongera ndetse zikaba zanashyize hanze itangazo rikomeye cyane ariburira Antoine Felix Tshisekedi Chilombo ko isaha iyo ariyo yose zinyeshyamba ngo zahita zinjira mu mujyi wa Goma ngo mu rwego rwo gukumira ibi bisasu ndetse ngo n'ibibombe byakomeje kuba bigenda bihitana ubuzima bw'abaturage b'abasivile kugeza muri aka kanya ngugezaho aya makuru nibura harabarurwa abaturage b'abasivile abasaga 15 bamaze kuba bahitanwa n'ibi bibombe mu gihe bahoze bari 8 ariko ubu ngubu hakaba hari n'abari bakomeretse biyongereho rero bakaba bageze muri za 15 birumvikana ko rero ubuzima bw'abaturage bakomeje kuba bagenda bahatikirirangira ngo kubera iyi mirwano ikomeje kuba igenda iba agaterera nzamba kuri ubu butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aho rero inyeshyamba za M23 zikomeje guhangana n'ingabo za leta ya Kongo FARDC n'abafatanyabikorwa babo batandukanye by'umwihariko ingabo z'u Burundi azikomeje kuba zigenda zishimirwa ibikorwa byazo kuri ubu butaka ndetse abazarendo yemwe bakomeje kuba bashimirwa ibikorwa byabo kuri ubu butaka mu gihe inyeshyamba za M23 nazo zikomeje kuba zigenda zikaza ikitwa umurego muri aya makuru ndaje nkubwire n'izindi nkuru zikomeye cyane ndakubwira ko abasirikare abagera ku 8 bose bakatiwe igihano cyo gupfa mw'abantu mwe ibi ngibi rero nabyo icyabiteye ibi byose nkabamizanye kugira ngo ngende mbibasangiza muri aka kanya hanyuma mbere yuko tugera kureka manze nkubwire ngo kora subscribe subscribe mu bambere ukorera like mu bambere ukoresha ya mu bambere hanyuma urebaho hasi hari nimero ya WhatsApp twanekere tugushyire ku rubuga rwacu aho zajya ubona amafoto n'amavideo n'urubuga rushyashya rwa WhatsApp hanyuma ugende ubasha gukurikirana byinshi biri kubera kuri ubu butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nihuta cyane rero ngira ngo birumvikana ko
imirwano nayo ikomeje kuba igenda ivuza ubuhuha kuri ubu butaka ndetse n'ibyimirwano byo twadukomeje kuba tugenda tubikurikirana gatanu kuri gatanu itsinda rya ryacu nta kindi riba riri gukoretse gukurikirana ibyaya makuru rero reka nerekeze hano mu mujyi wa Goma neza neza n'ubundi n'urukiko rwa gisirikare rw'Igoma mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru rero karumaze gukatira igihano cyo gupfa abasirikare umunani bo mu ngabo za leta ya Congo FARDC barimo yemwe n'abawofisiye n'inyuma rero ayo hamya ibyaha birimo ubugwari ndetse no guhunga umwanzi rero uti byifashe bite n'abasirikare bo mu ngabo cyangwa se muri batayo ya 233 ya FARDC cyangwa se ingabo za Repubulika iharanira demokarasi ya Congo FARDC bashinzwaga rero guhunga inyeshyamba za M23 ibingibi bikaba byarabaye mu gihe cyashize ngira ngo twagiye tunabigaruka mu makuru yacu agiye atambuka rero adore ko rero ndetse mwe bashinzwaga nibyitwa ubugambanyi ubwo rero abari bahanganye n'inyeshyamba za M23 ku rugamba mu bice bya teritwari ya Masisi aho rero abari barohereje guhiga bukware izi nyeshyamba abo barwanye kugira ngo bazihige bukware baziru bikomeje kuba bigenda byumvikana hanyuma rero icyo nakubwira nuko mu by'ukuri batabwa muri yombi abari 11 muri werurwe hanyuma baza kugira gutya rero bashyirwa imbere y'ubutabera ariko kugeza ubu ngubu rero abagera ku 8 bonyine nibo abahamijwe icyaha cyangwa se bemejwe bahanishijwe igihano cyo gupfa ariko nanone icyo gihe uwitwa Alexi Olenga awunganiraga mu mategeko Lieutenant Colonel Gabriel Paluku uyu nguyu rero akaba yarigeze kubwira televiziyo ya TV5 Monde ko abaregwa batigeze bahunga urugamba cyangwa se ngo abate ibirindiro byabo byari birahitwa kuri Cafe Rushangi hafi y'umujyi wa Sake nk'uko ubushinjacyaha bwabo bashinzaga mu 8 rero bakatiwe urwo gupfa barimo ndetse batanu bo mu rwego rwa ofisiye ngira ngo birumvikana ko ari abasirikare bafite amapeti manini cyane aba rero bikaba byitwaze ko ari bo bagomba kwita bagira gutya rero abakicwa ibingibi rero bikaba bibaye mu by'ukuri mu gihe ibintu bikomeje kuba bigenda birushaho kuba biba bibi cyane byitezwe kandi ko rero abasirikare bagiye kuba abantu ba mbere bagiye gushyirwaho cyangwa se guhabwa iki gihano cy'urupfu hanyuma yuko leta ya Congo iherutse gusubizaho icyo gihano nyuma y'imyaka 21 yari yaragisubitse muri werurwe nibwo akenshase yatangaje ko igihano cyo gupfa rero igishubijeho mu rwego rwo guhangana by'umwihariko n'abasirikare bagambaniraga igihugu cyo kimwe n'abandi bakoraga ibikorwa by'urugomo ruteza impfu mu bice bye bitandukanye by'imijyi nka Goma n'ahandi hagiye hatandukanye reka rero aya makuru tunayakomereze kuri iyi nkuru ndabasuhuje kandi yamwe nanone mbahaye n'ikaze mbahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro bya Kigali Info na makuru abakomeye cyane na makuru yo muri aka kanya kandi agiye kugenda yibanda ku butaka bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Congo aho tugiye kugenda turebera hamwe byinshi bigiye bitandukanye by'umwihariko aturagaruka ku nkuru ya Kasa Mutwe ni inkuru ikomeye cyane na makuru yamaze kubagenda dusesekaraho gatanu kuri gatanu n'ingabo za Repubulika iharanira demokarasi ya Congo FARDC n'abafatanyabikorwa bazo batandukanye biganjemo abarwanyi baturutse mu gihugu nk'u Burundi n'imitwe itwaje intwaro nk'abayefuderi abazarendo n'abandi benshi cyane mu by'ukuri abo bose bakaba barishyize hamwe rero kugira ngo bakomeze bahige bukware cyangwa se babirukankane inyeshyamba za M23 mu misozi igiye itandukanye mu bice bya teritwari ya Masisi ariko ndetse saho gusa kuko no muri teritwari ya Rucuro na za Nyiragongo hose ibintu babikomeje kuba bigenda biba ibicika muri aka kanyarira amakuru nkuzaniye n'amakuru akomeye nuko ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo azatwitse ububiko bw'intwaro za M23 mu by'ukuri ndetse n'ububiko bw'intwaro bwari burahitwa Imurambi aha rero muri Murambi hashize igihe gito cyane inyeshyamba za M23 zihasesekaye ziturutse mu musozi wa Ngungu ndetse n'ino karitsiye yose ya Ngungu ngira ngo murabizi ko inyeshyamba za M23 zamaze kuba zigenda zihigarurira kuri ubu ngubu rero amakuru ahari nuko mu kanya katambutse rwose hifashishijwe ibibunda biremereye byafomboranyije rwose bimwe bitangira kumisha ibisasu bikomeye cyane mu runo mujyi wa Ngungu by'umwihariko hariya ku rusengero rw'abadivantiste rwa Ruhamiro hariya rwose hamaze kuba agenda hahinduka ubushwange saho gusa kuko hari na ecole primaire ihari hariya rwose yitwa Ruzira Ntaka iyi nayo bamaze kuba agenda bayihinduka umuyonga ariko nanone muri aka gace ka Murambi rero munsi ya Ngungu gato cyane niho rero inyeshyamba za M23 ngo zari zashyize ububiko bw'intwaro bamaze kuba bagenda bifashisha
muri imirwano yemwe ndetse ngo akaba harimo n'ububiko bw'intwaro nshyashya hakaba harimo kandi ngo n'intwaro rwose bagiye bafatira ku rugamba zose bakaba bari bazidepye ahangaha rero mu by'ukuri ariho bakuraga ibirwanisho bihambaye rero FARDC ngo ikaba yahapironye bikomeye hanyuma haza kuza kuba hafatwa n'inkongi y'umuriro rero intwaro nyinshi zitandukanye z'amoko atandukanye zikaba zabashe kuba zigenda zihira muri ibi bice n'igihombo gikomeye cyane ku nyeshyamba za M23 mu gihe ziri ku rugamba rw'imirwano no ikomeye cyane azihanganyemo n'ingabo za leta ya Kongo FARDC ariko rero nanone zikaba zitakaje ikitwa intwaro ngo nyinshi cyane ahangaha ngo bakaba bahaburiyemo imbunda z'imisada zigera kuri 14 ndetse kandi ngo n'imbunda ntoya zisanzwe zibarirwa mu bihumbi n'ibihumbi rwose n'ibindi bikoresho bya gisirikare bitandukanye byiganjemo n'ibyombo n'ibindi bitandukanye mu by'ukuri ngo bifashishaga muri uru rugamba bakomeje kuba bagenda bahanganyemo n'ingabo za leta ya Kongo FARDC ngo birumvikana ko rero mu by'ukuri ari igihombo gikomeye cyane ku mutwe w'inyeshyamba M23 ariko nanone mu gihe ingabo za leta ya Kongo FARDC n'abafatanyabikorwa nabo abarimo bikomanga mu gatuza bavuga bati rwose dukoze igikorwa kishimishije cyangwa se igikorwa gikomeye cyane kuba dutwitse intwaro z'umwanzi nk'uko bakomeje kuba bagenda babyigamba rero ibingibi rero nyuma yo gutwika izi ntwaro za M23 reka nze mpite nkubwira rero ikitwa munyafu uremereye cyane inyeshyamba za M23 nazo azahise zinyuza kuri FARDC mu buryo bukomeye cyane ngira ngo murabizi ko hano nkuko twabwiye twabwiye ko amakuru yacu abagenda ayibanda ku makuru agaruka ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ariko nanone muri iyi mirwano ndetse kandi tukaba tugenda tugaruka ku makuru ajyanye n'impande zombi niba FARDC yatimbaguwe turabikubwira nimba kandi nayo bagize gutya igatimbura M23 turabikubwira kabisa niyo mpamvu rero nkubwira ngo nyamuneka nta handi hantu wakura amakuru nk'aya ngaya areba ku mpande zombi atabogama ni nayo mpamvu rero nkubwira ngo kora subscribe mu wa mbere ukore kuri like ukore kuri share nyamuneka dukeneye amalike mutereka amalike menshi cyane kugira ngo dukomeze tugenda tubana 5 kuri 5 hanyuma mite nkubwira ngo urebaho hasi uraho nimero ya WhatsApp utwandikire tugushyire ku rubuga rwacu rushyashya nyamuneka dufite urubuga rushyashya rwa WhatsApp aho ushobora kuzagenda ubona amafoto n'amavideo y'ibitandukanye rero bikomeje kuba bigenda bigaragara muri iyi mirwano ya M23 n'ingabo za leta ya Kongo n'abafatanyabikorwa batandukanye hanyuma rero ububiko bw'intwaro za M23 nyamwe mwamaze kuba mubyumva ko bwatwitswe ariko bukimara gushya rero M23 nayo yahise igira gutya rwose iravuga iti ibi ntago twabyihanganira hinga rwose tugira gutya rero natwe turebe ukuntu twikora mu migara hanyuma atumishe urufa rw'amabombe kunyesha ku ngabo za leta ya Kongo hanyuma natwe tuzihimureho nkuko rero umwe mu basirikare twaganiriye rero wa FARDC yamaze kwagenda duha amakuru ndetse nubwo atifuje ko atangaza amazina ye ariko rero yatwemereye ko rwose inyeshyamba za M23 zagize gutya zikohereza ikitwa bombe ziremereye mu gace ka Nzuro hano hafi neza n'ikiyaga cya Kivu hanyuma rero ino Nzuro rero mu by'ukuri ikaba yaririmo ibirindiro bya FARDC bikomeye cyane n'abasirikare benshi cyane rero ibi bisasu M23 ayohereje hano muri Nzuro bigera kuri bine bikaba byivuganye abarwanyi ba FARDC bagera kuri 45 nkuko uno musirikare wa FARDC yamaze kwagenda abidutangariza ngira ngo murabizi ko mba nababwiye ko rero amakuru yacu n'ubundi akomeza kwagenda guruka ku mpande zombi akaba ari uko byagenze rero akaba ari ikinyafu gikomeye cyane M23 nayo yahise yihimura inyuza kuri FARDC nyuma yuko aba batwikiye intwaro ngo birumvikana ko rero ibintu bikomeje kuba bigenda bigaragara ko byahinduye isura nubwo kandi ingabo za leta ya Kongo nazo zikimara kubona ko ziriye iki kinyafu azahise zongera kwataka zikoresha ibibunda bya rutura mw'abantu mwe azitangira kumisha amabombe mu misozi ya zashasha muremure ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye mu by'ukuri by'umwihariko muri notere twariye Masisi navuga ko yabaye isibaniro kuri uyu munsi ahongiye kugaragara imirwano ikomeye ahongiye kugaragara impfu nyinshi ku barwanyi wa M23 dore ko nanone amakuru ahari nuko kuri uyu munsi M23 yatakaje abarwanyi basaga 100 ariko nanone nubwo ino mirwano ikomeje kuba igenda igwamo abarwanyi benshi cyane ku ruhande rw'inyeshyamba za M23 ntabwo biri kubabuza kuba rwose bagenda bigarurira uduce twinshi dutandukanye rwose nubwo abarwanyi babahashiriye ariko uduce barimo baragenda badufata ku bwinshi ngira ngo birumvikana ko teritwari ya Masisiyo rwose bamaze kuyiyogoza hafi ya yose bakaba bamaze kuba bagenda bayifatamo ibice byinshi cyane ndetse kandi makuru akaba agaragaza ko inyeshyamba za M23
kabiri na gatatu azisigaje gufata uduce duce cyane kugira ngo azibe zigaruriye teritwari ya Masisi hafi ya yose yose ndetse ziwe zicake zishyize mu biganza byabo. Hanyuma niyo mpamvu rero ngubwira ngo ukimara gukora subscribe, like ndetse na share, reka dukomereze kuri iyi nkuru. Veo la piga yulo. Tire de su mansión. Tu con cese el cap, apa. Apa ni cese el cap. Apa tu con cese el cap. Population en agrévé. Bebe con toca mugunga. Alors on a kuta ba. Hey, ina mkoro gaule. Ina mkoroga. Ile mitraise na mkoroga. Mbona tafuta maliza benzaki? Ina mkoroga. Ili mtoka kumukono. Eh. Hey. Mage kamba njoni katika. Wenani? Musana nishua. Acha, wenda nuhia kwanza njima hivi. Wewe rudia kwanza hivi atakufunga huko. Nani? Ndio nafanya. Hapo na maiti. Beko na maiti. Tuko CCLK population tao ki machine wana greve na beko na maiti. Mena FRDC na essaye ku interposer ku bafungia njia mais jusque là banavuka barriere. Banavuka barriere FRDC na karga ntafite pika sa mubatu. Kanate pika mubatu. On a été piqué à mon bateau. Mwabyiyumviye ngira ngo ibintu ntago byoroshye rero ibintu bikomeje kuba ibicika hano ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nkuko mumaze kubyumva rero mu rusaku rwinshi rw'imbunda, mu rusaku rwinshi ndetse rw'abaturage barimo kwigaragambya birukanka mu isantere ya Mugunga, nuko ibintu bimaje kuba bigenda bihindura isura kuri aya masaha. Ni kuri iki gicamunsi cya tariki 3 z'ukwezi kwa gatanu umwaka 2024 ibintu byamaze kuba bigenda bihindura isura kuri ubu butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu byukuri ni amakuru menshi ababaje, akomeye, ateye ubwoba, anabuze naho nyahera mw'abantu mwe. Ariko nanone reka mbanze mbasuhuze kandi mbahe ikaze mu makuru n'ibiganiro byacu. Ni amakuru akomeye cyane, ni amakuru kandi agiye kugenda yibanda kuri ubu butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho tugiye kugenda turebera hamwe byinshi bigiye bitandukanye, by'umwihariko tugiye kugaruka ku mirwano ikomeye cyane ikomeje kumvikana mu bice bitandukanye mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Cyane cyane turibanda mu bice bitandukanye birimo hano muri Mugunga, turibanda mu byukuri ku mirwano cyangwa se kubisasu karaha butaka bimaze kwivugana abaturage batagira ingano, benshi ndetse barimo abana, barimo abakuze, barimo yemwe urubyiruko. Mu byukuri rero ni za bombe cyangwa ni za misile zimaze kubivugana rwose kuri iki gicamunsi cya tariki 6. Ibintu rero bikaba bimaze no kuba bigenda bihindura isura kuri ubu butaka rero, aho rero ku mpande zombi bari kwitana ba mwana. Ubwo ndaza kukubwira ko uruhande rw'ingabo za leta ya Kongo FARDC rugize gutya ruravuga ruti nyamuneka isi n'amahanga yose natabare nadutabare, ati kuko inyeshyamba za M23 zirimo ziratera ibisasu bikomeye cyane mu nkambi ya Mugunga cyangwa se ahitwa muri Rushagara, aho rero hatuye abaturage bahunze imirwano mu bice bigiye bitandukanye hano kuri ubutaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu byukuri ni ibintu bibabashe cyane abana, abakecuru, abasaza, abasore n'inkumi, biragaragara n'imirambo myinshi cyane. Mu byukuri bigaragara ko rero yahitamwe n'ibyo bibombe, abacitse amaguru, abamenetse imitwe. Mu byukuri ni amashusho ateye ubwoba, ntashobora kuba nakerekana ahangaha, ariko nanone nkubwira ngo nyamuneka twandikire kuri iyo nimero iri hasi, hanyuma tugushyire ku rubuga rwa WhatsApp, nimuze kubasha kuba ugenda ubona ayo mafoto n'ibindi na video zigiye zitandukanye. By'umwihariko abantu mukomeje kumenyana mwana natwe, murakoze cyane, muri abantu b'abagabo. Ariko nanone nimba uri ubwa mbere ugeze hano, nyamuneka kora kuri subscribe, kore kuri like, kore kuri share, hanyuma ibintu birushaho kuba bigenda bimeze neza. Ni ku gicamunsi rero cy'itariki ya gatanu z'ukwezi kwa gatanu umwaka 2024. Ni imirwano ikomeje kumvikana kuri ubutaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho rero inyeshyamba za M23
zikomeje gukozanyaho rero n'ingabo za leta ya Kongo FARDC rero arekambanze ngubwire ko nyuma y'ibibombe cyangwa se ibisasu bya rutura byagwe muri zinkambi za Mugunga M23 yabaye iya mbere mu kwagirizwa kuba ariyo yabiteye ariko nanone ku rundi ruhande by'umwihariko rekangaruke ku butumwa bwa Lieutenant Colonel Wiringoma uyu ngo rero wamaze kuba nawe agenda yamagana ibi bikorwa aho rero nawe agaragaza ko ahubwo ibi bikorwa abimaze kuba bigenda bikorwa n'ingabo za leta ya Kongo FARDC ndetse arizo zafashe iya mbere mu kubombarida cyangwa se mu kurasa ibisasu biremereye gutya byashwanyaguje abantu benshi cyane muri iyi nkambi mu rwego rwo kugira ngo bahimbire M23 ibyaha by'intambara cyangwa se ibinyoma nk'uko n'ubundi ku ruhande rwa M23 nabo bamaze kuba bagenda bahakana ibyo bari kwagirizwa mu by'ukuri rero bose ku mpande zombi bakaba bakomeje kwitana ba mwana ukaba utapfa kumenya mu by'ukuri ngo ninde wateye ibi bisasu byisha abantu benshi inkomere ni nyinshi mu by'ukuri ibintu abise binatuma havuka imyigaragambyo ikomeye koko ane imyigaragambyo kandi nanone irimo iragwamo abandi basivile benshi cyane kuko ingabo za leta ya Kongo FARDC n'abapolisi muri rusange batangiye kurasa mu baturage barimo barirukanka mu mihanda bakoresheje imbunda angira ngo mwabyumvishe mu majwi twatambukije ko ibintu bitoroshya no kuri ubu butaka ibintu bikomeje kuba bigenda biba ibicika rero ku rundi ruhande nyamuneka reka tunagira gutya tuvuge tuti mureke dufashe gusengera aba baturage b'abasivile bakomeje kuba bagenda abagwa muri iyi mirwano ni ibintu bibabaje cyane ni ibintu biteye ubwoba ni ibintu navuga ko mu by'ukuri ari ibintu ubona ko biteye agahinda gakabije cyane kuko uko bimeze noneho kuri uyu munsi cyangwa se kuri inshuro anavuga ko ibintu byafashe indi sura aho byavuye mu basturage aho byavuye mu basirikare bikaba byibasiye n'abaturage b'abasivile b'inzira karengane mu by'ukuri ni ibintu bikomeye cyane ni ibintu umuntu utari kubibona atabasha kwiyumvisha ariko mu by'ukuri nge wabyiboneye reka mbanze mbabwire ko birababaje cyane ariko nanone reka twihute tugende tureba no kuyandi makuru. Yandi makuru rero ahari nuko mu by'ukuri nyuma y'izi bombe zihitanye umubare munini cyane w'abaturage b'abasivile, reka mbanze nkubwire ko mu minsi yatambutse aribwo ubutegetsi cyangwa se ibijyanye na administration ya M23 yashyize office cyangwa se yashyizeho ubuyobozi ishyiraho ibiro hariya mu mujyi wa Kicanga, ndetse kandi mu by'ukuri rero ikindi gihari nuko kugeza muri aka kanya hatangiye kugaragara abapolisi bagenzura umujyi wa Kicanga, ndetse kandi aba bapolisi bakaba ari abashyizweho n'ubuyobozi bwa M23 hanyuma kugira ngo bacunge umutekano w'abaturage. Ikindi cyagaragaye nuko aba bapolisi bambaye imyambaro imeze neza nk'iy'abapolisi basanzwe ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ikindi navuga gitangaje kirimo aho ngaho rero mu by'ukuri nuko umutekano bakomeje kuba bagenda ngo bawucunga, ariko nanone ibingibi bakaba bavuga bati ese mu by'ukuri M23 yaba yatangiye gukora icyitwa barikanizasiyo cyangwa bimeze bite. Nyirango birumvikana ko kuri ubu butaka rero ibintu bikomeje kuba bigenda bihabera, ni ibintu bikomeye, ni ibintu biteye ubwoba, ni ibintu biteye agahinda, ni ibintu byumvikana ko mu by'ukuri navuga ko amakuru ahari ari gucaracara cyangwa se ari gusirikira kuri ubu butaka kuri uyu munsi wa none. Ni amakuru ababaje cyane, ni amakuru ateye agahinda mw'abantu mwe, ni amakuru nabuze aho mpera, ni amakuru nabuze aho nsoreza mu by'ukuri. Nkabona navuga ngo rero reka dukomeze dukurikirane byinshi bitandukanye bijyanye n'iyi mirwano kugira ngo tuze kuza kuba tugenda tuba updatinga aho bigeze ndetse n'aho bihagaze kuza kugeza mu by'ukuri mumenye what's going on kabisa. Reka mbashimire mwe mwese tuba twagiye tubana mu makuru yacu n'ibiganiro, hanyuma ababwira ngo tuyakomereze kuri iyi nkuru. Ndabasuhuje kandi yemwe nanone mbahaye n'ikaze, mbahaye ikaze amakuru n'ibiganiro byacu. Ni amakuru akomeye cyane, ni amakuru yo muri aka kanya kandi agiye kuba agenda amanuka yerekeza ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho tugiye kugenda turebera hamwe byinshi bigiye bitandukanye kuri uyu munsi. Reka nongere nkubutse ko turi ku itariki ya kabiri z'ukwezi kwa gatanu mwaka w'2024. Tugiye kugaruka ku mirwano ikomeye cyane yabaye kuri uyu munsi kuva amasaha y'igitondo rero, nyuma y'imirwano ikomeye cyane yabereye ahitwa
kwa Rubaya akuru ubu ngubu rero imirwano n'ubundi kuri munsi yakomeje ni imirwano yakomereje mu bice bitandukanye nka Kasunzu ni imirwano yakomereje mu bice bitandukanye kandi nka Kanombe ndetse aha ngaha mu byukuri nkuko isoko z'amakuru yacu zibigaragaza nuko M23 yasanzwe yahatezwe ambushi ikomeye cyane ambushi rero ngo nambushi yahategewe n'ingabo z'abarundi abari bari kumwe n'abazarendo bari baraturutse muri Rubaya bamanuka berekeza muri ibi bice mu gihe M23 nayo kandi yarimo ikomeza kuba igenda ishaka inzira zo kwagura ibice byayo rero ikaza kuza kugwa muri ambushi ikomeye cyane yaba bagabo angaha amakuru yizewe twamaze kuba tugenda tumenya nuko haguye abarwanyi babarirwa muri 72 ndetse ngabandi 9 bagakomereka bikomeye cyane ndetse nkuko amakuru akomeje kuba agenda abigaragaza si ibyo gusa kuko imirwano ikomeye cyane yabaye mu bice bitandukanye kuko inyeshyamba za M23 aziciyemo ibice bitandukanye zimwe zerekeza muri ibyo bice namaze kukubwira bya Bisunzu izindi zerekeza muri Kanombe ariko nanone ku rundi ruhande abandi barwanyi bakaba barikeje ku musozi wa Ngungu ndetse kandi n'umujyi wa Ngungu muri rusange ukaba amaze kuba wigarurirwa n'inyeshyamba za M23 nkuko nubundi isoko z'amakuru yacu zikomeje kuba zigenda zibigaragaza ziragaragaza ko rero Ingungu yamaze kuba igenda ijya mu maboko y'inyeshyamba za M23 ndetse kandi amakuru akemeza yuko ikigaragara nuko bitari buze no kurangirira aho ngaho kuko ahubwo inyeshyamba za M23 nyuma yo kuba zigaruriye Ingungu ndetse ngo zakomeje no kuba zerekeza mu bice bya za Kisuma rero ku muvuduko ngo wo hejuru cyane mu byukuri nkuko isoko z'amakuru yacu ziri kubitubwira nuko umuvuduko uhari ziri kugenderaho ari umuvuduko wo hejuru cyane ndetse kandi uyu mujyi wa Ngungu ngo nyuma yuko zigufashe zikaba zatangiye n'ibikorwa byo kwihutisha ikitwa imirwano ngo yo gufata ibice bishyashya nkuko amakuru yamaze kuba agenda atugeraho ni mu gihe ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zo zirimo ziragerageza gusubiza inyuma ibitero ndetse kandi zikanavuga ko rwose habayeho ikitwa uburangare ngo n'uburangare rero bwatewe n'iki bwatewe nuko Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo ngo yashyigikiye ikitwa inzira y'ibiganiro n'inzira y'amahoro hanyuma rero bituma abasirikare ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC badakaza ikitwa imirwano ndetse badashyiramo imbaraga mu kwataka M23 hanyuma rero M23 yo ibaca muri humye rero ikaba yamaze kugenda yigarurira za Ngungu ndetse na za Bisunzu nkuko byumvikana ikaba irimo ndayerekezayo aha hose rero birumvikana ko ibintu bikomeje kuba bigenda bihindura isura umunota ku munota ibintu bikomeje kuba bigenda biba bibi cyane ku ruhande rw'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ariko nanone no ku ruhande rw'inyeshyamba za M23 ibintu bikarushaho kuba bigenda bitaba byiza kubera uburyo kimwe umuvuduko ziri gukoresha nyamuneka ano umuvuduko wo hejuru cyane no umuvuduko rwose uhambaye ano umuvuduko navuga ko ari nk'uw'icyogajuru ni nk'uw'icyogajuru akoko iyi mirwanire rwose iri ku rundi rwego mw'abantu mwe imirwano yakaze kandi yakomeye cyane hanyuma ayandi makuru yizewe rero nuko mu byukuri abagerageje kuneka no gukurikirana iby'aya makuru ndetse n'uyu muvuduko w'inyeshyamba za M23 nuko amakuru yizewe rero ari kuvuga ko muri Rubaya ndetse no mu nkengero zaho hamaze kuvumburwa ibuye rishyashya ngo ni ibuye rero ry'agaciro ryitwa turumarine iringiri rero kabisa ngo rikaba ari buye ry'akataraboneka ngo nibuye riri mu yakenewe cyane ku isi andi noneho ngo nibuye riri kugura amafaranga atubutse cyane iri buye rero kuva ryavumburwa ahangaha ngo ryatangiye kugurishwa nibura garama imwe yaryo ikaba iri kugura amadolari agera ku ijana ndetse ava ku ijana akagera ku 150 kuri garama imwe abirumvikana rero ko ako gace kavumbuwemo amabuye ameze gutyo ngo by'umwariko inyeshyamba za M23 zikaba zamaze kuba zigenda zikagota bikomeye cyane kuko ahamaze kuba agenda habonekamo ubwo bukungu buhambaye cyane ni mu gihe kandi nk'uko byamaze kuba bigenda bishyirwa hanze nuko ubuyobozi bwa Kivu y'amajyaruguru by'umwariko General Peter Chirumwami rero uyu nguyu akaba ari guverineri w'iyi ntara akaba nga akomeje gukorana n'izindi mbaraga zidasanzwe za gisirikare mu guhagarika ndetse no gukumira ubucukuzi bw'amabuye muri ibi bice kugira ngo bazibe icyuho cy'inyeshyamba cyangwa se babashe kuba bazitera ikitwa ubukene ngo zitabasha kugurisha amabuye no gukora ku ifaranga ni ibintu bikomeje kuba bigenda biba bibi cyane ku butaka abwahangaha rwose navuga ko imirwanire irimo iragenda ihindura isura umunota ku munota ni nayo mpamvu rero nyamuneka nkubwira ngo amakuru yacu ari amakuru akomeye kandi ni amakuru abagenda agaruka ku mpande zombi aho tugenda tugaruka kuri byinshi bigiye bitandukanye tugaruka ku mirwano iba yahuje M23 ndetse n'ingabo za leta ya Kongo FARDC n'abafatanya
bikorwa tukakubwira rero uwakubiswe tukakubwira uwakubise tukakubwira ndetse n'uwirukanse n'uhasize ubuzima byose tugenda tubigaragaza gatanu kuri gatanu akandi nakubwiye ko amakuru yacu rero yirinda icyitwa akubogamira ku ruhande rumwe niyo mpamvu rero umukanya kamwe tuba tukuzaniye amakuru agaragaza aho ibintu bigeze ndetse ku mpande zombi hanyuma nkagusaba rero niba ari ubwa mbere ugeze ahangaha nyamuneka kora subscribe mu ba mbere nurangiza rero uhita urebaho hasi hari nomero ya WhatsApp utwandikire tugushyire muri groupe yacu nshyashya aho uzajya ugenda rero ubona icyitwa amafoto n'amavideo y'ibikomeje kuba bigenda bibera ku rugamba bakora like nyamuneka dukeneye amalike hanyuma urebe ku ruhande gato rero ukore no kukazogera kugira ngo mu gihe cyose dushyizeho update twa uploadinze ikiganiro gishyashya ujye ubona notification ikumenyesha ko twamaze kwa duterekaho ibintu bishyashya bishyashya cyane hanyuma ni nayo mpamvu nkubwira ngo rero amakuru nk'aya ngaya nyamuneka yo ku mpande zombi rwose n'ahandi hantu wayumva ndetse ahangaha ni nayo mpamvu nshishikariza gukora subscribe mu ba mbere kugira ngo none cyo kigenda tubana muri mu makuru yose update byose uko babigenda bitugeraho gatanu kuri gatanu nako natwe tugenda tubibagezaho agatanu ku kandi hanyuma nihuta cyane reka mpite mubwira ko muri aya makuru kandi nk'uko byamaze uko bigenda abyemezwa nuko hariya muri teritwari ya Masisi rwose hari umujenerali wa Nyatura rwose nyungu yakaba yitwa generali Kigingi uyu Kigingi rero akaba arimo aravugwa imyato rwose n'abaturage batuye hariya muri teritwari ya Masisi by'umwihariko w'ubwoko bw'abatutsi ngo ni nyuma yuko inka zabo zitwawe bunyago zigatwarwa n'imihirimbiri y'inyeshyamba zitazwi cyangwa se ibisambo bya hariya muri teritwari ya Masisi hanyuma rero uyu nguyu generali Kigingi akaza kuza gukoresha imbaraga z'umurengera mu kuzigarurira abaturage. Ibi ngibi rero byaje kuzakuba bimwongerera rwose icyitwa kuvugwa imyato kuri ubu butaka ndetse aho bongeye kugaragaza ko we nibura afite umutima wa kimuntu akurusha bajire murumba n'abandi. Mu byukuri ni byakomeje kuba bigenda bivugwa kandi bicaracara kuri ubu butaka nk'uko mbanagiye mbikubwira ko amakuru nk'aya yose abagenda atambuka kuri iyi mihanda kuri ubu butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri iyi mirwano yose yose tugenda kurikirana gatanu ku kandi hanyuma tukaza twihuta cyane tugenda tunayabagezaho uko yakabaye. Ni na gutyo rero nkubwira ngo areka amakuru akomeye nk'aya nk'ayo utasanga ahandi hantu ariho hose ngira gutya nkubwire ngo tuyakomereze kuri iyi nkuru. Ndabasuhuje kandi yemwe nanone mbahaye n'ikaze. Mbahaye ikaze amakuru n'ibiganiro byacu na amakuru akomeye cyane na amakuru yo muri aka kanya by'umwihariko ariko kamanze mwibutse ko turi ku itariki ya kabiri z'ukwezi kwa gatanu umwaka w'2024. Tugiye kumanuka twihuta cyane twerekeze ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu mirwano ikomeye cyane ikomeje guhuza ingabo za leta ya Kongo FARDC n'abafatanyabikorwa bagiye batandukanye abiganjemo Abarundi biganjemo Abazalendo biganjemo twitwaze intwaro myinshi igiye itandukanye. Ndaza kuza kukubwira ko mu by'ukuri imirwano ikomeye cyane ikomeje kumvikana muri teritwari ya Masisi. Ndaza kuza kukubwira iby'imirwano yabereye mu bice bya Zangungu. Ndaza kuza kukubwira iby'imirwano yagiye ibera mu duce dutandukanye dukikije hafi hafi neza neza rwose za Mweso ariko nanone muri iriya misozi ya za King na Zangungu ibintu bikaba ari ibicika. Mu masaha make cyane ashize nibwo umuvugizi w'inyeshyamba za M23 Bwana Lawrence Kanyuka yongeye gutabaza isi yose amenyesha ko mu by'ukuri ibirindiro by'inyeshyamba za M23 ziri mu bice bitandukanye mu misozi nka za Karuba Mushaki n'ahandi byongeye kuraswaho bikomeye cyane ngo FARDC irimo irifashisha ibibunda bya rutura biremereye mw'abantu mwe irimo rero iramisha urufaya rw'amabombe muri ibyo birindiro by'inyeshyamba za M23. Ibintu rero bikomeje kuba ibicika nk'uko isoko z'amakuru yacu zikomeje kwa zigenda zibigarukaho agatanu kuri gatanu uhariya ariko muri aka kanya munyemerere mbanze rero mere kuri iyi nkuru ikomeye cyane ni inkuru navuga ko ariyo ihedinze izindi ni inkuru mu by'ukuri navuga ko kandi ari inkuru igiye gutuma ikibuga kinyerera ni inkuru navuga ko igiye gutuma ikibuga gihinduka ukundi hano ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyane cyane ubwo ndavuga muri iyi mirwano n'ubundi ikomeje guhuza inyeshyamba za M23 ndetse n'ingabo za leta ya Kongo FARDC aho rero noneho kuri ubu ngo kuri iyi nshuro ni amakuru nzanye kandi yizewe akomeye
rero akaba ari amakuru yamaze kubagenda angeraho gatanu kuri gatanu ti rero byifashe bite nyeshamba za M23 akera kabaye rero ibyo zigize zigiye kubonera ishyano zigiye kubona akaga gakomeye cyane kuri ubu butaka bwa Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo utayo makuru rero ateye atenya kuye hehe ngira ngo mumaze igihe kinini cyane mwumva ko hano kuri ubu butaka bwa Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo hari abacancuro abatandukanye abiganjemo abawagina abiganjemo ababurakiwota n'abandi benshi cyane bajye batandukanye ariko muri aka kanya inkuru rero nkuzaniye ikomeye cyane nuko ari abacancuro abo mu itsinda rya wagina abaturutse mu gihugu cya Romania rwose bikusanyije ndetse baranavuga bati nyamuneka twebwe ntabwo twa turi ku butaka bwa Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo twaraje gukorera amafaranga ngo hanyuma rero inyeshyamba za M23 zigire gutya rero azitume tubura aya mafaranga tugiye gukora ibidasanzwe kugira ngo izi nyeshyamba tuzisubize inyuma mu misozi ya kure cyane cyane rwose ko aba bacancura baturutse muri Romania abamaze kwihuza rero abishize hamwe rero abamaze kuba bagenda babitekerezaho neza abagize gutya bandika ibaruwa ndende nibaruwa ndende cyane rwose nabashe no kuba ngenda nibonerana kopi yayo nibaruwa nini cyane ndende rwose irimo ubusabe bwabo n'ubusabe rero abagejeje kuri nyakubahwa perezida wa Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse kandi baha kopi umugaba mukuru w'ingabo za Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo akaba ari rero generali Christian Chiwewe mu byukuri rero amakuru akaba ateye gutya aba basirikare baturutse mu gihugu cya Romania ubundi baje bafite kontara yo kurinda umujyi wa Goma ubwo nubundi byari byakomeye byatangiye kunuganurwa ako inyeshyamba za M23 tagati yazo ari gufata umujyi wa Goma kwikubitiro ni mu mirwano yari yarabaye mu gihe cya mbere ndetse kandi icyo gihe ibimenyetso byerekanaga ko M23 igiye gufata umujyi wa Goma iturutse muri teritwari ya Nyiragongo mu bice bya za Kibumbu aho rero byavugaga ko ariho M23 igiye kuzamukira igakubitana no kuri za antenne rero hanyuma ubundi igahita yinjira mu mujyi wa Goma rwose mu kanya nkako guhumbya nico gihe rero bikaba byarakangaranyije ubutegetsi bwa Kinshasa hanyuma bajya kuzana abacancuro b'abazungu abiganjemo abavuye muri Romania basaga 2000 aba rero bashyizwe hano igoma rwose abashyizwe hano igoma hafi y'ikigo cy'abarusiya akaba ari naho rero bari ubu ngubu tuvugana niho bakambitse bakaba barahawe inshingano zikomeye cyane zirimo gukumira ibitero bya M23 mabishobora kuba byakinjira mu mujyi wa Goma ndetse no guhangana n'inyeshyamba za M23 mu gihe zaba zigerageje gushaka gufata umujyi wa Goma nizo nshingano abari bafite ndetse kandi bagomba kuzihemberwa amafaranga menshi nipinda na amafaranga yaratubutse cyane bagombaga kuba bagenda abahembwa ndetse n'ingabo za Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo bagakomeza gufatanya mu gucunga no mujyi hanyuma rero icyaje gukurikiraho nuko M23 nayo yaje kuza guhindura umuvuno igahindura icyerekezo igatakaza iki cyerekezo kijya guma hanyuma rero ikibanda mu bindi bice bitandukanye ihita ishorera iragenda muri za Masisi irarenga rwose iramanuka igera kure cyane pfyo ngiyo irabe reka irakomeza irarenga igera za sake za mwese hose irakubitira henwangura igera epfiyo cyane hose mu byukuri rero gihari navuga ko akinakomeye cyane nuko aba bantuza aba bacancuro baturutse muri Romania ibaruwa banditse rero banditse ibaruwa ndende nibaruwa rwose ntashobora no gusoma ahangango nyivemo icyakora nayinyujijemo amaso reka mbanze angende rero ngira gutya nyibanyuriremo muri makeya ambabwire ibikubiye muri uru rwandiko arwa bagabo bamaze kuba bagenda barya karungu bateruye rero baravuga bati twebwe ntabwo twaturi hano ngo hanyuma inyeshyamba za M23 twategerereje muri uyu mujyi wa Goma ngo tuzikubite azikaba zitaraje ariko iyindi misozi yo hirya no hino zikaba zayigabije rwose azirimo ziraterwa zikubita azirashika kuri FDLR zigakubita zikagera kuri Wazalendo zigakubita azikagera ku Murundi zigakubita bati rero rwose twebwe dufite imyitozo ihanitse ndetse kandi ihambaye na technique twakoresha kuri uru rugamba izinyeshyamba tukazisubiza inyuma bityo rero basabye ikitwa kongererwa umushahara basabye kongererwa umushahara basaba ibindi bikoresho by'ibanze birimo n'ibifaru hanyuma rero bagasaba ko noneho ubutegetsi bwa Kinshasa bwabemerera noneho bakava no mu birindiro bya hano mu mujyi ahubwo noneho bakerekeza kuri tere neza bakajya ku mirongo y'imbere ku rugamba aho rero ngo aribo bagiye kwifatiramo hahandi hari hari abazarendo hahandi hari hari abarundi hahandi hari hari abayifudereri aba banyarumaniya rero biyemeje kuba aribo bagiye kugira gutya bakajya kwifatiramo rero bagakozanyaho na M23
gatatu bigatinda akuko ngo bamaze kuba rwose babona ko M23 byanga byakunda ari bo bashobora kugira gutya bakayisubiza inyuma muri ibi bice ni nyuma yuko rero abayitegereje igihe kitari gitoya hano mu mujyi wa Goma bazi ko igomba kuhinjira ariko ikabitara bikoze kuri inshuro rero bakaba bagiye kuyisanga neza neza muri za masisi mw'abantu mwe ahazakaru bahazamushaki rwose abagabo barakaye cyane ngo bagiye kugira gutya bayisanga yo bayigotagote rero bajya gutya ngo bayihinde bayikubitiremo hagati kugeza abayihaye inzira bakayirukankana bakayigeza mu misozi ya zakure zasabyinyo n'ahandi hagiye hatandukanye rero mu byukuri ibyo aba bagabo banditse muri ibaruwa ndetse banasabye ubutegetsi bwa Kinshasa ngira ngo byumvikanye ko harimo ukongezwa amafaranga harimo guhabwa ibikoresho ndetse kandi mu byukuri bakanemererwa kuba bahita basinya indi kontara ibehe ibohereza ahantu ku kibuga cy'imirwano noneho neza neza bakimanukira bakagenda bakajya mu misozi neza rwagati aho bagiye gutangira ruko bakocagurana n'izi nyeshyamba za M23 rero uribye urebye uburyo n'ubundi imirwano ihagaze ku kibuga cy'imirwano cyase kuri tere n'ubundi wavuga ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'ubuyobozi bwayo nta kuzuyaza igomba guhita yemeza uyu mwanzuro ndetse kandi igahita inasaba yuko ubwo aba ba Romania abongerwa n'umubare cyane cyane ko akwikubitira ubundi hari haje abagera ku 2000 ubu rero birumvikana ko bashobora guhita banongerwa hanyuma akaba ari bo bajya ku mirongo y'imbere mu gihe abarundi n'abazarendo nabo bakomeza kwa bagendera mu bitugu byabo ariko aba bagabo rwose bo biyemeje kujya ku mirongo y'imbere kuri uru rugamba ngira ngo birumvikana ko bamaze kwa bagenda barya karunga ibintu byamaze kwa bigenda abifata n'indi ntera cyangwa se byamaze kwa bigenda bihindura isura kuri kibuga cy'imirwano. Mu gihe rero n'ubundi nyeshyamba za M23 zikomeje kwidegenja mu bice bitandukanye aho zigenda zifata ibice bigiye bitandukanye n'ubundi azigenda zibyomeka ku bindi rero mu gihe kandi aba FDL bakomeje kugenda bakinagira birukanka rwose ndetse abarundi nabo kandi nuko mu byukuri rero imirwano navuga ko ikomeje kuba igenda isa nkaho irushaho gukara mu gihe rero ariko nanone aba Romania baba bemerewe kugera hano ku kibuga ndetse n'aya mafaranga bayahawe umuntu yavuga ko ikibuga cyaba kigiye kwicurika byanze bikunze inyeshyamba za M23 zikaba zisabwa rero gucungira hafi kuko aba bagabo ngira ngo murabazi kumirwanire yabo rwose ni ibyihebe nabo ubwabo ni ibyihebe birenze ukwemera ubwo rero ngira ngo aho bari buze guhondanira biraza kuza guca haraza kuza guca wambaye nkuko bisanzwe bivugwa hari ngira ngo rero arekana nababwire ko ntaragerana kure cyane niba rugamira wabugeze kuri channel yacu cyambere wakora ni subscribe ugakora like ugakora comment hanyuma ubundi tukaje tugenda twara muri update amakuru ibiganiro byacu atatu twagiye tubategurira si nibagirwa kukubwira ko ushobora no kutwandikira kuri yo nimero aho hasi hanyuma tukagushyira muri groupe yacu ya WhatsApp nshyashya hanyuma aho ngaho zagenda uhabonera bimwe birimo amafoto amavideo y'ibiba byagiye bibera ku rugamba mu gihe twabashe kuba tugenda tugera aho imirwano yabereye 5-5 reka mbashimire kandi mbabwira ngo amakuru nk'aya ngaya reka tuyakomereze kuri iyi nkuru igitondo cyiza igitondo cy'umugisha kuri mwe mwese mukomeje kwa mugenda mukurikira amakuru n'ibiganiro byacu n'amakuru akomeye n'amakuru akomeye cyane n'amakuru azindutse muri iki gitondo cya kare cya tariki 2 z'ukwezi kwa 5 mwaka 2024 reka miterekeza ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nyuma igihe kitari gito yadukubwira ko imirwano ikomeye yumvikanye muri teritwari ya Masisi ahangaha by'umwe hariko turibanda ka Rubaya santere ya Rubaya mu byukuri tugiye kugaruka ku makuru akomeye antesekayeho n'amakuru akomeye cyane mu byukuri rero ngira ngo manze nshimangira hanyuma nyakubwire neza uko yakabaye anyahereye mu mizi yayo ndetse ngiye ntangira uko bihagaze kugeza muri aka kanya ndakwibutsa ko ari imirwano mu byukuri yatangiye ku munsi wejo aho rero imirwano ikomeye cyane yahuje ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'ingabo z'Abarundi Abatanzania abasouth Africa n'abandi bawagina mu byukuri hari ingabo nyinshi cyane abayefodere n'abandi benshi cyane abazarendo n'abandi benshi aba bose rero mu byukuri rero bakaba bari ikize hamwe kugira ngo bugirukankane inyeshyamba za M23 zikomeje kuba zigenda zibatsaho ikitwa umuriro w'ikibati muri aka kanyamakuru akomeye angezeho muri iki gitondo nuko rero bidasubirwaho ahitwa Rubaya santere cyangwa se umujyi wa Rubaya urimo uragenzurwa n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC zifatanyije n'ingabo z'Abarundi mw'abantu mwe abazarendo barimo barikubita mu gatuza barenda kukamena mu byukuri nyuma yuko rero bongiye kwisubiza agace ka Rubaya uti rero bimeze bite bihagaze bite mw'abantu mwe iyi nkuru sinzi aho nyihera sinzi uko nyibabwira muri iki gitondo angira ngo ahari ngiye kuba ngenda ngira gutya mbadondosha bikeye
ya ariko mu kanya kari imbere ndaza kuza kuba noneho mu byukuri ngenda anyirambura yose ariko nanone mu byukuri ndaza kuza kuba nyikora mpagaze neza mu isantere ya Rubaya kugira ngo byumvikane neza aho ndaza kuza kuba rero noneho andimo ngenda nganira n'abaturage bahangaha muri Rubaya rwagati mu byukuri aho rero turaza kuza kuba tugenda tuganira gatanu kuri gatanu amakuru rero ari imbere mu byukuri mu yitegure kara amakuru araza kuza kuba akomeye cyane araza kuza kuba kubiyemo byinshi bigaragaza uburyo ki mu 2023 mu byukuri yari yafashe iyi santere nk'uko amakuru twari twabagejeho mu gihe cyatambutse yabigaragazaga ariko nanone ino santere ya Rubaya kugeza aka kanya nkugezaho iyi nkuru muri iki gitondo cya kare rwose amakuru ahari nuko M23 yavuye muri iyi santere nyuma y'imirwano ikomeye cyane dore ko hari habanje kubaho icyitwa gufata iyi santere bikozwe n'ingabo za M23 abazarendo abayefudereri ndetse n'abandi benshi biganjemo abarunda batanzania n'abandi benshi n'abasirikare benshi cyane bari ahangaha aba rero baje kuza kuba botswaho igitutu barasukwaho umuriro mwinshi cyane n'abarwanyi ba M23 birangira birukanse bava muri ibi bice biza kurangira ndetse n'abarwanyi ba M23 bigaruriye bino bice ndetse n'uyu musozi ariko muri aka kanya nkugezaho iyi nkuru bidasubirwaho rero areka nongere magarare kumagura biri nkubwire ko rwose abyanze bikunze ugiye kubyemera kwera ko inkuru inkuzaniye ni inkuru y'impamo ni inkuru yemeza ko muri aka kanya aye mu 2023 yabaye ivuye muri Rubaya mu byukuri mu buryo busa n'ubufatika hanyuma rero ndakubwira ko ibihari kuri aka kanya nuko imirwano isaha iyariyo yose ishobora gukomeza kuko haratutumba icyitwa imirwano n'ubundi imirwano ntago iri bucogore kuko ino Rubaya iraza kuza gukora akantu haba ku ruhande rw'ingabo za leta ya Congo FARDC haba ku ruhande rw'ingabo za M23 aho hose bari kureba na ingwe kuko ibintu birakaza ibintu bimeze nabi mw'abantu mwe sinzi niba mwumva uburemere bw'ino ntambara n'imirwano iri kubera ahangaha ariko nanone icyo nakubwira nuko ingabo za M23 zerekanye icyitwa ubushongore n'ubukaka azerekanye icyitwa ubudahangarwa zerekanye icyitwa imbaraga azerekanye icyitwa ubushobozi bwo gufata Rubaya zaranayifashe mu byukuri nubwo muri aka kanya zayivuyemo ariko ibi nabyo turaza kuza kuba tugenda tubigarukaho gatanu kuri gatanu ndetse tunamenya n'impamvu zabyo byose mu byukuri turaza kuza kuba tubigarukaho makuru yacu mu byukuri iyi nkuru ni imwe mu nkuru zikomeye cyane turaza kuza kwibanaho makuru yacu ari imbere turaza kuza kwifashisha haba video haba audio haba ibimenyetso byandi bita simusiga mu byukuri nibyo biraza kuza kwa bigenda bibafasha kumenya ninde uri kuyobora Rubaya ese niki cyatumye mu 2023 iva muri Rubaya yahavuye ite byagenze bite ndetse kandi turaza kuza gukoresha buryo bwose bushoboka atwe tubafitiye icyitwa amavideo amafoto amaudio buri kimwe cyose cy'ibyabereye aha ngaha muri no Rubaya rwose turaza kuza kuba tugenda tukibahereza gatanu kuri gatanu makuru yacu yo mu kanya anyamuneka ndabararitse ntimucikwe mw'abantu mwe rwose kuko iyi nkuru noneho turaza kuza kuyikora icyitwa anabyita ko ari live kuko turaba twibereye kuri tele neza atugenda tubabwira ngo mu byukuri byagenze gute ni gute M23 yavuye muri Rubaya ni gute yari yahafashe ni gute yahavuye yahakuwe byagenze bite ibi byose mu kanya gato kari imbere nyamuneka ndabararitse ntimucikwe n'aya makuru hanyuma reka mpite mbasaba gukora subscribe mukore subscribe mw'abantu mukore subscribe mukore like mukore share mukore comment hanyuma mugende mudusangiza byinshi bigiye bitandukanye namo natwe tujye twasangiza amakuru akomeye akomeje kwagenda yumvikana kuri ubu butaka yiganjemo ayintambara y'imirwano n'ubundi ikomeje guhanganisha impande zombi aho rero M23 ikomeje kuba ihangana n'ingabo za leta ya Congo FARDC bidasubirwaho rero ngira ngo byumvikanye rero iyo umaze gukora subscribe wakoze like wakoze share angira ngo uba wiyandikishe mu bafata bikorwa cyangwa bafatanya bikorwa natwe aho rero ubugomba kuba ubona ama notification akumenyesha ko twashyizeho ibintu bishyashya ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye byose tatugenda tubikurikirana gatanu kuri gatanu kugira ngo abidugende bidufasha kuba tugenda tuba updatinga kandi mu byukuri tsinda ryacu ari barigiye rihereye mu bice bigiye bitandukanye nakubwiye ko rero uzagiye ndekora akazi kenshi kandi gakomeye ngira ngo ni nayo mpamvu muri iki gitondo rero acyakare
cyane twabyutse tubavuga ati katubahereze update tubahereze amakuru ahari hanyuma ubundi tuze kuza kwa none tugenda turebera hamwe byinshi bitandukanye byiganjemo iby'imirwano imirwano ikomeje kumvikana muri no territoire ya Masisi mu bice bitandukanye byiganjemo Rubaya no mu nkengero zaho imisozi nka Zangungu byakomeye Kagundu anahandi hagiye hatandukanya hose hajya humvikana ibikomeye kandi biturika nabyo abikomeje ko bigenda biturika koko koko ingabo za Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC zirabifite kandi zirimo zirabikoresha nako kandi bikomeje guhitana abaturage b'abasivile nk'aha ngaha muri Rubaya nakubwira ko abasivile batabarika bamaze ko bagenda basiga ubuzima nk'uko isoko z'amakuru yacu zikomeje kugenda zibigaragaza byose turaza kuza kutienda tubikora operasiyo yabyo turabikorera icyegeranyo gifatika kirekire kabisa akiraza kuza kwa kigenda kibahereza update amakuru akomeye kandi yizewe muraza kuza kwa mugenda mubyumvira mu byose uko byagiye bitangira naho bigeze nuko byaje kuba bigenda byose nta handi waza kuza kubisanguretse kuri ishe niyo mpamvu nyamuneka niba utarakora subscribe waracitswe rwose banza uyikore kugira ngo uje ubone amakuru n'ibiganiro byacu twagiye twegeranya umunsi ku munsi hanyuma areka aya makuru tuyakomereje kuri iyi nkuru.